abakurikiye Bwiza TV watangiye wibwira umufana wa Rayon. Yewega ngo nkunda amaca gutoka kirinda za karongi wa kirinda inyo wayase ngo vuta ni nkunda amaca w'ikirinda wakoze cyane ni nkunda amaca w'ikirinda iwanyu ni kirinda wa kirinda inyo andi kirinda kirinda nk'uko ikirinda nk'uko nyinshi cyane amaji menshi kirinda kirinda mukekare hariya hiyo mu ruhango winje ya karongi cyane wa kirinda inyo nkunda amaca amazina ya nyakuri ninde ubundi my name is Nkundimana Frederic ekeke nkunda match wakirinda inyo ndubuvuga ni cyongereza umeze nk'umuntu wize cyane wize menshi yagiye niza amashuri aciriritse ari mwayene n'icyo cyongereza wakimenye he nakimenye muri segonde mu mwaka wa kabiri nyine ubwo urumva iyo ugeze mu mwaka wa kabiri uba ufite inose yo gake ariko ni cyakene nyine kigufasha kuvugana n'abinjiye igihugu batazi ikinyarwanda wagarukiye mu wa kabiri segonderi segonderi niko gahenge iyo hari ikirinda ipeka kirinda hari ikirinda neza byatara none uri umufana wa Sport usanze hano ku kibuga cya aho Rayon Sport imukorera imyitozo hano mu Nzove Rayon Sport ni nk'ikipe watangiye kuyifana biturutse ahita gikundiro uremura abantu n'abanyamahanga baje hazaza abanyamahanga benshi haje n'abanyarwanda benshi ubundi iyi ngiyi ni gikundiro ubundi babayita ni irera ikazamura n'abanyarwanda bose warabyumvise ko n'urwa tubyari muri Amerika ubundi iyi ngiyi ni ikipe y'abanyarwanda iyo bavuga ngo ikipe y'abanyarwanda ni ya kipe y'abaturage nyine abaturarwanda abaturage b'igihugu bayita gikundiro umaze nk'imyaka ingana icyo yifana imyaka se imaze kuba 12 12 ariko ubundi kubera ko navukiye mu maraso ya siporo ababyeyi banjye bafana Rayon Sport niyo mpamvu nyikunda nawe wabibonye hano wabibonye neza none ubwo ngubwo uri mu buzima busanzwe ubundi ukora iki mbese ubusanzwe ni nk'uko tubona kuri stade twisize amarangi tujya gute uvuga ute rwa rutabera bimeze gute ko tubabona mwisize amarangi ubundi bisegeze buri tujya dufite akazi urumva nkanjye ubundi nize ibintu by'ubutekinisiye aya matekinisiyan nukwanga ibyo byose byose tubikesha ubuyobozi bwiza Paul Kagame n'umutekano ingabo z'igihugu zarurwanye zikabikora byose niyo mpamvu ubona gikuriro nayo ikindi ikazamuka indege wabonye na Rwanda yakora ari ubururu n'umweru bisobanuye kubona na Rwanda ya ifanari oya iyo bakubwira ngo abanyarwanda no mu buyobozi bw'igihugu wasanga arimo abayabarimo bose baruzi ubundi ni igihugu cyose iyo bavuga ngo Rayon Sport ni abanyarwanda bose kandi yaba ari ingabo yaba abategetsi yaba abasirikare bose bafana Rayon Sport uzabaze n'abapolisi hano hose aho ufite umugore mfite umugore mfite ubu ngubu umugore ariko sibyo ko ntaribaruka nzi ibyago muri iyi minsi mfashe impanga umuhungu n'umukobwa nyine ariko ibyo nyine ntibiciyemo hayavutse abari umuhungu n'umukobwa ariko muri iyi myaka igiye kuza mbere agomba kumera neza kandi hazaza undi mureyo wankunda amace twabanza kukwihanganisha Paul bibaho mu buzima bibaho oya bibaho nta kibazo abakurikiye Bwiza TV nta kibazo barabizi ko twese mu muryango wa Rayon Sport ubundi baravuga ngo buri kiliziya gatolika iyo ugishe ijambo ry'imana ari umuntu abizi bavuga ngo mu isi habamo ibibi n'ibyiza mu ijuru niho haba paradiso rero ntabwo turi mu ijuru tugomba kubyihangana nta kibazo tutumye igikorwa none madamu wa nafana Rayon Sport reka nkubwize ukuri karafurika uzansure ni wanjye hano i Kigali njyewe mu cyumba iwanjye n'ibintu byose n'imyenda yose ni ubururu n'umweru erega ubundi uzarebe turi indege tukajya hanze tukagera bakadusigarira ku rugo urumva abagore bacu nibo batwitaho kwa kundi tuzaha nibo batudusigiranye tukagenda kuri match bakadusiga twatabaka ni twose urumva byose ni ubururu n'umweru hano hose ntabwo namenya ngo rwatura ngo yakariso kwa kundi ariko nyine byanze bikoze nawe arabizi ko atako atashyiramo umukara n'umweru kirazira cyangwa icyase n'ubururu ashyizemo se umukara n'umweru ubundi kirazira cyane muri isi ya rurema ikintu kimwe dukunda mu buzima dukunda Rayon Sport ibindi byose biza nyuma hamwe n'umusaza Paul Kagame wacu kuki umukunda oya erega ni umuyobozi mwiza yaciye ruswa yaciye ibisambo umutekano ni wose ibintu byose urumva gira inka munyarwanda mituweli nta muntu ukicwa n'indwara kera habagaho na bwaki ubu ngubu dusigaye tumeze neza abaturage b'igihugu si ubibona se imihanda byose kaburimbo biruzuye urabona Rayon Sport irimo kwitegura gushyikirizwa igikombe kugitsinda byo byararangiye nk'umufana wa Rayon Sport reka reka nkubwire garafuri ngiye ibintu nkubwire iki gikombe twarakirwaniriye twavudukanye abantu bari bakitwibye turavudukana turabirukanga tumukimara kubirukanga bati ibyacu bari batwibye tugiye tubifata niyo mpamvu rero twakirwaniye
ariko rero babandi bavuga ngo ngo nitwaye tugikwiriye ngo tuzagitwara yihangane wabonye umutoza Salupongo jire n'abandi bose eh byatara urumva nyine aha ruko muzagifata murategura iki ku munsi wo kugikirizwa reka mubwiye Grafre ura munsi kuwa gatatu genza tuzatwambaye amakaruvati uniko bimeze nawo muzacyamarange tuzatwambaye karuvati ni twakwisigirange tuzatwambaye karuvati abantu bajye mu bukwe bwiza mu biro rubundi guselebura guselebura si wabonye n'abakinyi bameze neza ahubwo bacungereza n'icyo amahoro tujye twandagambira eh wakirinde nya bisobanuye uko nyine wakwambaye wacyahirange ari kurizaza ari kurike oya niko bimeze karuvati igomba kuza isanga ahandi kwa kuri kwaje niko bimeze ubundi selebrasi nawe nk'umunyamakonda gutumiye eh ko erega namwe ndabiza nyuma yaho se uretse ku kibuga we nara ahantu mwateguye erega nawe urabibona hano hano urimo ari bahari asikora abantu bose na za panashi byose tuzaserebura sikora byose rahari urumva kandi niyo mpamvu baravuga ngo Kagame yaciye magendo aci biki byose aci inzoga z'inkorano tunwa sikora ntitukinywa kanyanga nta kanyanga zikiba mu gihugu niyo mpamvu nusha unambaza no kumusatsi wanjye n'ababa ntibanywaga urumogi basigaye babaraga mu bigo by'ingororamuco nta kibazo cyane tumeze neza kasikora kara mbere yuko unkunywa sikoro se ona risporo itangiye guterwa inkunga na sikoro nibwo abantu babafana benshi ba risporo mwatangiye kuza inkunga zino nzoga mbere yawo reka nkubwiye gafe twebwe mbere yawo twanywaga amazi inyange iyo rwa ruganda rwacu niko nuburundu umwe uzabirebe no kwicupa y'inyange nuburundu umwe twinywerega amazi ariko sikora yize mu Rwanda ahubwo Imana imumugisha Paul Kagame wacu wazanye sikora mu Rwanda akayaka yubutaka bwose ikaba yahaye Rayon Sports kibuga hano hose ubu ngubu uri kuvuga ngo kapanashe batamwe inzoga mu kapanashe nta kibazo cyane ubundi mbere twinywerega inyange nk'ikiri mu buzima bwawe ubinda mu buzima busanzwe cyakunijije ni iki reka mubwiye Grafre uzi kuva ku manota 18 ukayakuramo ugatwara igikombe cya shampiyona kagubwiye Grafre twagiye mu matsinda tujya muri kimwe cya kane ubu noneho uyu mwaka turajya muri kimwe cya kabiri ajya bajya bavuga ngo amakipe agira kureshwa n'utuntu twutugira singuciye mu ijambo Grafre nkanye nkunda match football nyimazemo igihe kirekire narayikinye uzabaze n'abanyamakuru bose uzabaze n'abantu bikirire bose sinkubeshye njye nakinye football sitwigeze dukoresha ibintu bya bintu bita dawa nose dukoresha dawa muri Afrika bakoresha dawa nitwa twa igikombe cy'isi ibyo ngibyo nibyo kubeshya rekerekere ahubwo icyo nababwira bakina football imana zo mu Rwanda Rayon Sports niteza imbere abanyarwanda abakinnyi bose bagakina abanyamahanga bakaza bagashwanyaguza ubundi tugatwara ikombe niyo mpamvu nawe ubona tugera hanze tukutwara indege nkatwe nk'abafana wari wajya hanze se gufana abenshi reka ngwire nagiye Mozambique ngo tubara mu gunga tujya Burundi tujya muri Kenya tujya Uganda tujya Tanzania tujya Afrika y'epfo aho hose twagiye baduteye indege ni Rayon Sports ahubwo wa mugani ubu koko ikipe y'igihugu kuwe iki tugenda ntidutegere koko kuko nta mubizi koko federation ministere turashima federation rwose abantu barimo bajya babimenya nkatwe nk'abafana twisiga amarangi ibintu byose tukashwanyaguza tukagera hanze y'igihugu bakemera kavuga ati noneho babantu bashwanyaguza baje imana ijye ibaha umugisha nayo bajye tutekerezaho nkuko Rayon Sports dukunda uretse ibyishimo wenda Rayon Sports guha hari izindi nyungu wenda wabona bina nko ku muryango wa cyangwa nawe ubwawe ubona mu gufana Rayon Sports reka nkubwire Rafre twebwe dukunda ikipe urumva ntabwo duhembwa nk'abandi biri kuvuga ngo bariya ngo bafana nkunda match ngo rwatubana n'abandi bafana ngo barahembwe ntiduhembwe twe dukunda ikipe turabana b'ikipe nidushaka tuzashika n'akaguru tubyina muri stade urumva iyo mpamvu twebwe ariko natwe dufite akazi njyewe nakubwiye ngo ndi umutekinisiye buriya uko imyaka igenda ishira byose bizagenda bigenda neza warabibonye cyane nicyo cyizere nacyo cyizere natwe ntabwo turi abakene nabo barabizi na Kagame wacu dutanga mituweli tukabaho neza nta kibazo cyane none hari nk'udufite indirimbo uzwiho cyane cyane ko ari imbo wejo bundi waririmbye reka nkubwire tuzayirwanira haba ku mugoroba cyangwa se ijoro ryose na reyoni yacu uzi impamvu nkunda iyi ndirimbo ni uko tuyirwanira abafana ni twebwe dutunze ikipe tuzayirwanira mpaka kugeza dutwaye ibikombe byose mpaka wakirinde inyo wakirinda inyo ushatse kuvuga iki iyo nyo oya Louise Robert nyo ntabwo muri iyo nyo nyine n'aba Brezile ni ukuvuga ngo wakirinda inyo nyine ni wikirinda nyine wongeye unyonyonyo wakirinda uwitwa John wonya ni John nyo wanyanze nyo wakirinda inyo nyine ngo wayase ngo mbuta urakoze cyane Bwiza TV turayikora cyane ariko ndumva n'ikigando cyize ukagira ngo nge ndakize cyane nagusalimiye papa nagupenda sana ni ikigande oya ni igiswahili ariko byose ni kwakunda speak English byose bihurira nakupenda sana dusoza
akari indirimbo waririmbye ejo bundi yo kwihanganisha mukeba nyine na muntu wagerageje kuzana ibyo kwangareyo ngo bimugwe neza namwe murabe mwumva wina wina ubu ni windiye babihangana bikona twaribye nyiragasaza ariko yihangane nawe niko akundeka na muntu wagerageje wafanye nabi ajya hano mu bikona ariko yihangane nabo nabavandimwe bihangana cyane wakirinde nyine.